mugira amahoro bana b'Imana dushishoze maze twumve ijwi ry'Imana kuri iki cyumweru cya kane gisanzwe tariki 31 Mutarama 2021 isomo rya mbere ryo mu gitabo kivugura amategeko mutwa 18 umurongo wa 15 kugeza kwa 20 musabwira abayisiraheli ati Uhoraho Imana yawe azitorera umuhanuzi umeze nkanjye ukomoka muri mwe mu bavandimwe bawe azaba ariwe mwumva ni nacyo wasabye Uhoraho Imana yawe kuri Horebu kuri wa munsi w'ikoraniro igihe wavugaga uti sinshaka gukomeza kumva ijwi ry'Uhoraho Imana yanjye sinshaka gukomeza kubona uwo muriro mwinshi kugira ngo ntapfa nibwo Uhoraho yambwiraga ati bagize neza ko bavuze batyo nzababonera umuhanuzi umeze nkawe ukomoka mu bavandimwe babo nzashyira amagambo yanjye mu kanwa ke ajya babwira ibyo mubwirije byose kandi umuntu utazumva amagambo yanjye ayo uwo muhanuzi nyine azavuga mu izina ryanjye nzabimuryoza ubwanjye ariko uwo muhanuzi nahangara kuvuga mu izina ryanjye ijambo ntamubwirije kuvuga cyangwa akavuga mu izina ry'Imana zindi icyo gihe uwo muhanuzi azapfa iryo ni ijambo ry'Imana Zaburi ni ya 95 uyu munsi nditugundiriza umutima wacu ahubwo dutega amatwi ijwi ry'Uhoraho nimuze tuvugirize impundu Uhoraho turirimba urutare rudukiza tumuhinguke imbere tumurata tumuririmbira ibisingizo nimwinjira duhina umugongo twuname dutere ivi imbere y'Uhoraho waturemye kuko we ari Imana yacu naho twe tukaba imbaga yo mu rwuri rwe iyaba uyu munsi mwakundaga mukumva ijwi rye ntimugundirize umutima wanyu nko mu butayu aho abasekuruza banyu banyinjaga aho bangeragerezaga nubwo bari barabonye ibikorwa byanjye uyu munsi nditugundiriza umutima wacu ahubwo dutega amatwi ijambo ry'Uhoraho isomo rya kabiri niryo mu ibaruwa ya mbere mutagatifu Pawulo intumwa yandikiye Abanyakorinti umutwe wa 7 murongo wa 32 kugeza ku 35 bavandimwe icyo nabifuriza nuko aho ntampagarara umuntu utashatse ahirikanira ibyerekeye nyagasani ashaka uko yanyura Imana naho ufite umugore aharanira iby'isi ashaka uko yanyura umugore we maze akaba yisatuyemo kabiri bityo n'umugore cyangwa umukobwa batashatse bayibikanira ibyerekeye nyagasani ngo bamutunganire ku mubiri no ku mutima naho umugore washatse aharanira iby'isi ashaka uko yashimisha umugabo we ibyo mbibabwiriye kubafasha atari umutego mbagushamo ahubwo ari ukujya mumukore ikirushijeho gutungana kandi mwe gukire nyagasani nta nkomyi iryo ni ijambo ry'Imana amagambo mu ivanje ntagatifu Yesu Kristo uko yanditswe na Mariko umutwe wa mbere murongo wa 21 kugeza ku 28 muri icyo gihe Yesu yaraherekejwe n'abigishwa be bagere Kafarinawumu nuko ku munsi w'isabato yinjira mu isengero arigisha batangariraga inyigisho ze kuko yabigishaga nk'umuntu ufite ububasha utameze nk'abigisha amategeko babo ubwo nyine mu isengero ryabo hakaba umuntu wahanzweho na roho mbi nuko itera hejuru iti uradushakaho iki Yesu w'i Nazareti waje kuturimbura nzuriwe uri intungane y'Imana Yesu ayibwira ikangara ati ceceka kandi uve muri uwo muntu nuko iyo roho mbi iramutigisa cyane imusohoka mu ivuza induru bose barumirwa bituma babazanya bati ibi ni ibiki mbega inyigisho nshya itanga mu bubasha arategeka na roho mbi zikamwumvira nuko bidatinze inkuru ye ikwira mu ntara yose ya Galileya iyo ni ivanjili ntagatifu Yesu Kristo akuzwe bavandimwe kuri iki cyumweru cya kane gisanzwe kiriziye umubyeyi wacu duteguriye amasomo aza kudufasha kuzirikana ku ijambo umuhanuzi buri munsi Imana ituma abahanuzi benshi ngo batugeze gushaka kwayo ariko hari n'abandi benshi bigira abahanuzi ku ngufu bikarangira bashobora kuyobya imbaga y'Imana niyo mpamvu muri aya masomo tuza kuzirikana ku bahanuzi b'ukuri n'abahanura b'inyoma bityo tube maso buri munsi turangwa n'ubushishozi mu nzira y'ukwemera ese umuhanuzi ni muntu ki umuhanuzi nabi mu giheburayi umuntu uvuga le prophète mu kigereki ni amagambo abiri pro avant ou devant fm dire kuvuga Le prophète est celui choisi et appelé par Dieu pour parler au nom de Dieu et qui apporte la vérité de Dieu à l'humanité. N'umuntu atohagahamagarwa n'Imana kugira ngo avugire Imana. Imana ikamutuma ku muryango wayo ngo bamenyeshe ugushaka kwayo. Amen. Guhamagarwa n'Imana no gutumwa nayo kwivugira. Mu isomo rya mbere turumva Musa ararikira abayisiraheli kuva umuhanuzi w'Imana ati Uhoraho Imana yawe zitorera umuhanuzi umeze nkanjye
ukomoka muri mwe azaba ariwe mwumva. Nzashyira amagambo yanjye mu kanwa ke ajya babwira ibyo mubwirije byose. Amen. Ese njyewe ngira igihe cyo gutega Imana amatwi ijambo ryayo abahanuzi ntumaho nkamenya gusesengura imenyetso Imana idahwema gukoresha buri munsi ngo inkebure imburire. Muri imbyo wa Zaburi uyu munsi araturarikira gufungura amaso y'umutima ati uyu munsi nditugundiriza umutima wacu ahubwo dutega amatwi ijwi ry'Uhoraho. Ni nabyo umuhanga yavugaga ati urya gusenga c'est fermer les yeux et ouvrir le cœur, ni ugufunga amaso y'umubiri ashobora gukuyobya agakwerekeza ku isi irari ry'ibintu n'abantu ibishuko, maze ugafungura amaso y'umutima ukarangamira Imana yonyine. Kuko Pawulo umutagatifu yabidusabye mu isomo rya kabiri kumva umuhanuzi w'Imana ni ukwegukira Imana yonyine. Pawulo yagize ati umuntu utashatse umugore cyangwa umugabo ahihibikanira ibyerekeye nyagasani ashaka uko yanyura Imana. Amen. Pawulo ahangaha ntabwo ari ukubuza la vie conjugale, gushinga urugo, oya, dore ko ari n'umuhamagaro w'Imana. Ahubwo icyo ashaka kuduhanurira ni uko twabaho mu budahemuka, la fidelite, kubaho mu busugi cyangwa ubumanzi, kubaho mu kuri, ukabaho utunganiye Imana mu buzima ubwo aribwo bwose. Muri iyi si dukunze kubona abantu benshi baregukiye iby'Imana bakavuga Imana ku karimi gusa, ariko hajya kureba mu buzima bwabo ugasanga ari bake bayemera n'ibikorwa byabo byiza. Rero nguyu wa muhanuzi w'ukuri uje atumwe n'Imana, ariko amagambo ye n'ibikorwa bye bigahura no gushaka kw'Imana. Uwo nta wundi ni Yesu Kristo twumvise mu ivanjiri, umuhanuzi w'ukuri uhuza Imana n'abantu. Ubwo muri ivanjiri bagarutse cyane ku bubasha bwa Yesu bwo kwigisha no gukora ibitangaza yirukana roho mbi. Ububasha bwa Yesu buturuka ku Mana. Bagize bati batangarijwe inyigisho ze kuko yigishaga nk'umuntu ufite ububasha utameze nk'abigisha amategeko babo. Amen. Twakwibaza tuti kuki Yesu arushije abigisha amategeko, kandi bo bari abantu bari barize cyane iby'amategeko, bazi kuvuga neza, l'art de convaincre. Yesu umwana w'umubaji w'i Nazareti akabatangaza akabarusha. Kuko twabigarutseho ijambo ububasha ni exousia mu Kigereki, autorité mu Gifaransa, gishinga y'Ikilatini augere, augmente, eleve, developpe, kongera, kuzamura, kuzahura, kuvana hasi ujyana hejuru, kuvana ku isi ujyana mu ijuru, kuvana mu rupfu ukajyana mu buzima, kongerera undi mibereho, gukiza undi, gufasha abandi kwegera Imana. Yesu rero nk'umuhanuzi watowe n'Imana kandi akayivugira ahuza imvugo n'ingiro bye, ubuzima bwe bwose bukaba ari incungu, ukuzahura no gukiza abantu, agakiza indwara abahanzweho na roho mbi, agategeka roho mbi zikamwumvira. Dore wa muntu, kuko Pilato yabivuze ati ece homo, dore wa muhanuzi w'ukuri Yesu uje kudukiza. Umukristo wese abikesha batisimu ahabwa kugira uruhare ku mirimo itatu ya Kristo: ku busaseredoti, ubwami n'ubuhanuzi bya Kristo. Nawe rero umukristo ushobora kuvugira Imana kuko watowe nayo. Ariko icya mbere duterwa kandi duhamagarirwa twese ni ubutungane. Iyo atari ubutungane uhanurira, uhinduka umuhanura b'inyoma, faux prophète. Rero tumaze kubona umuhanuzi uwo ari we, ariko muri iyi minsi hadutse abahanura b'inyoma benshi ku buryo bigoye kubamenya, dore ko bose baza bavuga ko batumwe n'Imana, kandi rimwe na rimwe ibyo bavuze bikaba byaba. Nuko ba rubanda rushikika bagahita biruka inyuma ngo dore Imana zivuga, dore abanyabitangaza. Hirya kure cyane muri Afurika, umuntu wajya gurota ibyo arose bimwe bikaba, yarota umushomeri wabuze akazi, nuko bwacya akamubwira ati ugiye kubona akazi. Hashira igihe bikaba abantu benshi bakajya baziyo kumushaka no kumuhanuza ngo abahanurire ababwire ibyabo. Abanyeshuri bashaka amanota, ababyeyi batarabona urubyaro, abatarabona akazi, bose akagenda ababwira uko bazamera mu minsi iri imbere, ariko akabasaba gutegereza no kwihangana. Cyakora rimwe na rimwe bikaba uko yabibabwiye ubundi ntibikoreke, bagakomeza gutegereza ibisubizo. Hari hariho n'ibiciro by'amafaranga bagombaga kumuha. Umunsi umwe aza gukusanya abakobwa bose bari bari muri ako gace batarashaka, nuko babwira ko agiye kubasengera ngo Imana yabahaye abasore. Abakobwa rero bamaze kujyana udufaranga twose bari bafite no gutumuha, uko bagakomeje bashidikanya bamubaza ikimenyetso abahaye ari ikihe, nuko bajyana ku nkombe hagati y'imisozi ibiri yari itandukanyijwe n'ikiyaga. Arababwira ati musenge cyane kandi muhumirize, ngiye guhamagara uriya musozi uri hakurya y'inkombe, nimumara kugira ukwemera urahita uza usanga hano ndi, ndabisaba Imana kandi irabimpa. Kuri uriya musozi hariho abasore banyu Imana yabateguriye, babakobwa n'icyizere cyinshi, uko bagasenze bashishikaye kandi bahumirije nyine batwawe. Naho ndamaze gukenyera kuri rwa rufaranga, ahamagara wa musozi ngo wambuke amazi uza umusanga, ngo niko Imana ivuze.
uko yakomeje avuze induru atabaza Imana ngo nizane uwo musozi. Abonye neza neza wanze kuza aravuga ati, wa musozi we nagutegetse kwambuka nguze uranga uransuzugura, aho bigereye ngiye kwiyizira kandi urambona ninkugeraho. Ubwo wanze kunyumvira, nuko uko akagiye avuze induru yiroha mu mazi ngo arikoga asange wa musozi. Yewe nanubu aracyari koga asanga wa musozi, naho abakobwa bo baracyategereje umuhanuzi wabo ngo abazanire abasore umunyabitangaza wabo. Babyeyi, ni koko ry'abapfu biribwa n'abapfumu. Muri isi hari abantu benshi bigize abahanuzi, abanyabitangaza, babandi bizeza abantu ko batazongera gupfa, bakinje Imana bakayisaba ibitangaza ngo abantu babemere ngo babonekewe, babandi barota bakabyuka bakoranya abantu ngo baze babahanurire ngo Imana yabatumyeho. Nyamara abavandimwe, twibike ko inzozi atari bizaza, ahubwo ni ibyabaye cyangwa biri kuba. Les songes ne sont pas le futur mais le passé ou le présent. Niyo mvuga igira iti, umutindi arota icyo ashonje. Ubaye ubyutse ugashyira mu bikorwa ibyo warose byose, isi yarimbuka cyangwa ukarimbuka mbere yayo. Inzozi rero zisaba ubugorangingo n'ubushishozi bihagije. Ni ugushishoza ku bantu bose baza baturya ibyacu biyita abahanuzi b'Imana, kandi ari abatekamutwe ngo bafite Imana zivuga ngo ni abanyabitangaza. Noneho by'akarusho bavandimwe, ni ukuba maso, ni ukwiye gukira Imana muri iki gihe cy'icyorezo cya coronavirus, aho abantu bamwe bashaka gukira ku bandi. Mu gihe coronavirus iri kwica bamwe, abandi ngo baratomboye bagiye gukira. Abo ni abahanura b'inyoma badakora ugushaka kw'Imana, babeshya, batavugisha ukuri, bityo n'ibyo bavuze ntibizabe. Gusa bavandimwe, mu mayeri ya shitani igira icya igakora igitangaza kimwe gisa n'ukuri, ndetse yewe n'icya kabiri ikagikora, ariko bikazasoza byose ari ibinyoma. Shitani ni ikinyoma. Ese watandukanye ute umuhanuzi w'ukuri n'umuhanuzi w'ibinyoma? Aba bahanuzi bombi inyuma biragoranye kubatandukanya, kuko bombi baza bavuga neza nk'aho batumwe n'Imana. Ariko umuhanuzi Yeremiya yadusigiye ibintu bibiri de critère wagenderaho umenya kubatandukanya. Ngo tubisanga mu gitabo cy'ivuguramategeko mutwe wa 18 murongo 21 kugeza kwa 22, n'igitabo cy'umuhanuzi Yeremiya mutwe wa 28 murongo wa 7 kugeza kwa 9. Icyambere, accomplissement du message, ibyo yavuze bikaba ni ikimenyetso cyo kwatumwe n'Imana. Icyakabiri, la conformité avec la doctrine de Yahvé, agahuza n'ugushaka kw'Imana nkuvugira Imana nyine. Rero abandi bari inyuma y'ibyo bibiri bisabwa ni abahanura b'inyoma, abambuzi, abatekamutwe. Ariko igitangaje, abaza bavuga ibyiza biri imbere ni bo bemerwa, n'abavuga ukuri bagacyaha icyaha bahura n'ingorane, amagorwa. Ni nayo mpamvu akenshi umuhanuzi w'ukuri azahoga ukuri agapfa yishwe, nka Yezu, Yohani Batisa n'abandi benshi bapfiriye Imana kubera ko ibyo bavugaga cyangwa bakoraga byabangamiraga abana banyakibi, bikababuza kwironkera umugati. Naho abahanura b'inyoma bo akenshi barangiza ubuzima bwabo bamwe biyahuye, bimanitse, biroshye mu mazi nk'umunyabitangaza nyine, kuko nyine bashawe ibyo basezeranyije imbaga bidakunze, isoni zikababumba. Ese njyewe umukristu nduwuhe muri abahanuzi babiri? Ibyo mvuga ni ukuri, bihura n'ugushaka kw'Imana. Ubuzima mbamo buhura n'ikimana ishakaho, ubudahemuka, ubutungane. Niteguye gupfira muri nyagasani nkazataha nunze ubumwe n'Imana, aho guhakana mu kinyegero nshakisha indonke z'isi, nanga kwiteranya ngahisha ukuri, nkayobya imbaga, nkazapfa ndi kure y'Imana. Muvandimwe, kora ndebe irutavuga numve, baho ndebe ikabanziriza byose. Bana b'Imana, ni murango n'ubushishozi buri munsi. Mugire icyumweru cyiza. Padiri Masumbuko Ladislas wa Diyosezi ya Cyangugu. Shimirwa mu nyenyeri mitsi y'intoki, shimirwa mu byeyeri.